Yes, ziniya wallet ni testnet imaze iminsi ikorwa n'abantu benshi batandukanye kandi hari abamaze kugiramo token nyinshi ku buryo bibaza ati bizagenda bite, gusa ikigaragaza cyo ntago isoko riratangazwa, ni ukuvuga ngo isoko ryayo riracyari gutegurwa kandi token yayo y'ibanze yitwa Zene ntiratangira gucuruzwa no ku masoko ya crypto. Rero biterwa nuko mainnet itaratangira bitewe nuko igikorwa cyo gutanga token cyagomba kuba mu mwaka wa 2025 mu ntangiriro, ariko byarasubitswe kugira ngo hongerwemo umutekano no kwemezwa ko byose byiteguye neza. Ubwo rero abantu babaza ku bajyanye n'amakuru ya ziniya wallet, mujye mutegereze cyangwa se mujye kuri social media zabo mubashe kureba amakuru baba batanze. Bivugwa rero ko igiciro cyayo gishobora kuzasohokera kuri 0.1 USDT cyangwa se 0.5. Cyakora ibyo ntabyo tubizi, ni ukuvuga ngo ni abantu baba bateganya ko ibyo biciro bishobora kuzageraho bitewe n'uko baba basesenguye. Hari n'amahirwe y'uko igiciro cyazagera ku idolari rimwe mu gihe kizaza. Ubwo rero kugeza ubu ziniya wallet ntiratangira gucuruzwa ku masoko ya crypto kubera ko mainnet itaratangizwa. Ubwo rero bivuze ko nta gaciro kemewe ku isoko karashyirwaho. Gusa hari ibindi bintu utazi muri ziniya wallet ugomba kumenya kugira ngo ukomeze ubike token zabo, noneho igihe zaba yagiye ku isoko uzabashe kubona amafaranga menshi cyane. Ni ukuvuga ngo abantu bayikora cyangwa se ibyerekeye itangwa rya ziniya wallet, urabona ko umubare ntarengwa ni uwa 1,132,000,000 birenga gutyo. Ubwo rero cyatanzwe mu ntangiriro urabona ko ni 1,1,200,000,000, 1,1,201,201. urabona ko ibi byose ni ibimaze gutangwa, ariko ibimaze gucukurwa ni ukuvuga ngo ni ziniya zimaze gucukurwa, ni ukuvuga ngo ni 631,000,000. urabona ko ibintu biracyahari, rero token ziracyahari, mukomeze mucukure. Ni ukuvuga ngo bamaze gucukura 34%, sibyo? Ubwo biragaragara ko iyi ziniya wallet iracyakora cyane, ahubwo ni ugushishikara tugakomeza kubika token zabo kugira ngo niziba zaragiye ku isoko tuzabashe kubona amafaranga yazo. Ubu rero gukora mining biracyakomeje, ni ukuvuga ngo nubwo ziniya wallet itaratangira gucuruzwa ku masoko ya crypto, ushobora kuyibona binyuze muri ziniya wallet application yabo, aho ukora imirimo itandukanye kuri mission, ugakora imirimo itandukanye nka quiz, imikino mito, kugira ngo ubone amanota yitwa games, ariyo azahindurwamo ama USDT cyangwa se Zene coin. Ni ukuvuga ngo rero kwinjiramo ntabwo bigoye, ni ugukoresha email gusa, ntabwo ari byo bindi byo kuvuga ngo urakora verification, oya, email gusa biba bihagije. Ubwo rero nahawe, niba ushaka gutangira, tangira iyo ziniya wallet mu gihe ugitegereje ko ijya ku isoko. Gusa ku bijyanye n'amatariki y'itangazwa ry'isoko ryayo ntabwo mainnet iratangazwa. Icyakora amakuru mashya atangwa binyuze ku mbuga nkoranyambaga zabo arizo Twitter, Facebook ndetse na YouTube, barayifite kuko naho bahatangira amakuru. Ubwo rero niba utaratangira gukoresha ziniya wallet, jya kuri Play Store wandikemo ziniya wallet. Urabona ko hano bari kuvuga ngo jya kuri Play Store wandikemo ziniya wallet, noneho urahita ubonamo ziniya app, ubone kuyifungura cyangwa se udownloading, hanyuma utangire kuyikoresha. Reka nze mbereke uburyo ki wandikamo muri Play Store. Nurangiza kwandikamo ririya jambo ziniya wallet nyine ukashakisha, urahita ubona application imeze gutyo. Numara kuyandikamo, wowe icyo uri bukore, hari igihe hano uri busanga handitse install. Ubwo rero wowe nuyisanga install uhita uyikandaho, hanyuma nibamara kukwereka iyi open uyikandeho, noneho uyinjiremo. Niwinjiramo urabona ibijyanye na porogaramu ya ziniya wallet.
bitandukanye aho bagusaba nyine kwinjira ukoresheje email. Iyi rero niyo nisanzwe nkoresha, urabona ko mfiteho games ibihumbi 73. Urabona rero ko iyi maze igihe nyikoresha, nawe niba ushaka gutangira kuyikoresha, numara kwinjira ukoresheje email yawe urahita ugera ahantu hameze gutya. Icyo ubanze gukora ni ukuvuga ngo uraza utangire uclaiminge, urakanda hano claiming iya mbere, urakanda kuri claim, nurangiza barahita baguha games 112, nurangiza cyangwa se washobora no kuguha 80 bitewe nawe, ariko bagenda bazitanga mu buryo butandukanye. Noneho uhita ukanda kuri great job, hano hasi hari umukara uri kuhabona neza cyane, ahangaha niho uri bukande noneho ukabasha kubona token zawe. Ndangiza iyi mirimo, icyo uri bukore kindi mu gihe uba utangiye gukoresha izi Neo wallet, uraza hano kuri mission, ahangaha nuza hano kuri mission ukahakanda urahita uhasanga mission zitandukanye. Urabona ko harimo task zigera muri 5. Task ya mbere ni iyi maze gukora, iyi ngiyi, iya kabiri ni iyi, iya gatatu kanzibereke neza. Iya mbere ni iyi, iya kabiri ni iyi, iya gatatu ni iyi, iya kane ni iyi, iya gatanu ni iyi. Ni ukuvuga ngo izi zose uba ugomba kuzikora kugira ngo ubashe kubona iriya token bita games. Noneho ubwo maze guclaiminga iyi yo kuri Neo wallet, hano hari quiz batanga buri munsi. Quiz biri handitse ngo daily quiz, urabona ko hasigaye isaha imwe ngo irangire, bitewe nuko iyi video nyifashe saa 4:31. Ni ukuvuga ngo hasigaye isaha 1 n'iminota 28 kugira ngo irangire ejo bashyireho indi. Rero icyo uri bukore urahita uza ukande aha nyine kuri iyi nuze, nuhakanda barahita bakujyana mu buryo bwo kubona quiz. Quiz rero nta handi nzishyira muri WhatsApp channel yacu dukunze gukoresha tubona amakwiz atandukanye, cyangwa se n'izindi platform zitandukanye ziduha amakoyini. Niba ushaka kwinjira muri WhatsApp channel, ushobora kunyandikira ukambwira ati mpa link ya WhatsApp channel, cyangwa se numara kureba iyi video ugende urebe muri comment ya mbere, urahita ubonamo link ya WhatsApp channel na link ya izi Neo wallet ndetse na referral code yayo. Niba ari ubwa mbere urebye video kuri YouTube, kora subscribe, nurangiza ukande like na share, uyisharinga inshuti zawe zose nazo zibashe gukora izi Neo wallet. Ikindi nakwibutsa nuko iyo umaze gukora subscribe ukanda ku kazogera, noneho ukemeza kuri all notification kugira ngo ujye ubasha kubona ibiganiro byose nshyira kuri YouTube channel. Noneho reka tujye muri WhatsApp channel, noneho tuhakure ya code yacu tuze tuyipestinge hano. Ubwo icyo ndi bukore jyewe mu gihe mbere yuko njya kureba iriya code, ndaza nkande hano kuri start quiz. Uri kuhabona neza hano kuri start quiz niho nje gukanda, kamakande noneho bahite bambaza ibibazo bitandukanye. Njyewe ntabwo nzi Icyongereza, ubwo rero ibyo mvuga byose mbikora mu buryo bw'amarenga, mugomba kubona ibyo mbereka. Ni ukuvuga ngo wowe icyo uri bukore, igisubizo ndi buguhe uraza ugihitemo muri ibi. Gusa biba byiza iyo uje kuri WhatsApp channel kugira ngo ubashe kuhabona igisubizo nyacyo. Ubwo rero reka nyerekeye muri WhatsApp channel kugira ngo mbahe igisubizo cyiza kandi kibanyuze. Yes, njye muri WhatsApp channel, noneho icyo ngiye kureba quiz y'uyu munsi. Quiz y'uyu munsi tariki 26 ni iyi, ni kuri ya mbere storing duplicate copy of data, ndumva ari ibyo. Reka noneho njye kwemeza muri Neo wallet kugira ngo nkomeze imirimo yanjye. Icyo ndi bukore ndemeza ku ntuzo ya mbere, kariya kadomo nikamara kujyaho urakabona hano, akangaka nikamara kujyaho ndahita nkanda hano hasi kuri submit. Uri kuhabona neza hano kuri submit niho ndi bukande, yandikiza bahite bampa games 100, mpite nkanda kuri get more games. Yes, ikindi ndi bukore ndakanda hano kuri super protocol. Uri kuhabona neza hano
naho ndahaza mpa claiming, ndahita nkanda hano kuri claim. Ikindi niba izi quiz utarazibonye muri WhatsApp channel zirimo izi quiz 15 muri WhatsApp channel zirimo, uze kugeramo ubundi nazo uzikore. Ukuvuga ngo aho ngiye gukanda hano kuri check in bonus, bahita bampa 107 ubundi nkande kuri get job. Ndazana hano kuri iyi task bita, muri kubona neza extral, naho ndahakanda kuri check in bonus, naho barampa 117 nemeze. Mpite njya no kuri iyi ya kane ndagize nyikandeho, naho bambwire guclaiminga. Nuko buri munsi ugenda uza ugaclaiminga, uzirikana ko kugira ngo ubone izi task ukanda hano kuri mission ahangaha, noneho ukazibona neza cyane. Nkande no kuri iyi, naho nkande kuri chance to claim. Yes, bampa 87 ubundi dukomeze. Okay, mbibutsa ko iyi Ziniya wallet igira ibyo bita mining, ariko bisaba kuba ukwije games runaka, nuko uri bujye ubikora hari mining. Iyi mining rero kugira ngo ifunguke byansabye iminsi kugira ngo ifunguke, bitewe nuko ifunguka ari uko hari games ufite. Urabona ko rero giye maze ku mininga games 2,247. Urabona ko giye maze iminsi nyikora. Ubwo rero nawe tegereza, nubona itari gukora umenye ko ntabwo igihe cyawe kiragera, ahubwo hari igihe kizagera nawe bikunde. Ikintu cyatumye nkora iyi video, hari akantu ngiye kubereka gato cyane, gato kandi k'ingenzi gashobora gutuma izi games zihuta. Ubwo rero niba ari ubwa mbere ugeze kuri YouTube, kora subscribe, noneho kugira ngo ninjya nshyira izi video nk'izi zitazajya zigucika, ujye uzirebera ku gihe. Aka kantu katumye nkora iyi video ni akantu keza cyane. Urabona ko hano kuri mission, urabona ko ariho ndi. Iyo urebye hano uhita ubona ko hari ibyo bita chat 3. Urabona ni ya task nyine iyi ngiyi dukora, iyi ngiyi. Iyi chat 3 ifite spin. Iyi spin naho dushobora kuhakorera token nyinshi kandi zitandukanye. Icyo ndi bukore ni iki, ndakanda hano kuri ahangaha hatandukanye na hariya, kwa ahangaha hatuma winjiza games nyinshi. Urabona ko aka gakadire bagaragaje kanditseho ngo spin to win. Spin to win ni ukuvuga ngo aha hantu haba hari spin baguhaye. Urabona ko hano hari 0, ariko urabona ko hagiye 94. Muri kubabona neza, ni ukuvuga ngo mfite spin 94 ngomba guspininga kugira ngo mbone coin nyinshi. Muri kubibona neza, urakanda kuri spin, ukande hano kuri spin, numara kuhakanda byikarage makande. Yes, urabona ko bibaye ibihumbi bingahe, 5. Si ibihumbi 5 ntomboye. Ubwo ndongera nkande kuri spin, ntomboye 100. Kankande noneho dukomeze. Yes, tomboye ibihumbi 2. Ubwo rero nawe niba utarakora iyi spin, genda uyikore. Tombora nyine, tombora izigezweho neza utombora. Urabona ko ntomboye ibindi bihumbi 3 kandi kare natomboye 5. Yes, ibihumbi 2.
ntsinze sipini 3. Icyo nakwibutsa cyo 8,000. Izi tokeni ntabwo zijya kuri wallet hariya hirya, ahubwo zijya kuri iyi ngiyi aha nyine uri gusipiningira. Izi rero bazaziduha ukwazo, izi ngizi bazaziduha ukwazo. Urabona ko hano mfiteho tokeni 30,600. Izi nazo ni izo nakoreye bitewe n'uko nakoze isipini. Wowe rero niba utarayikora yikore kuko nayo izatuma tokeni zawe ziyongera. Reka nsoze gusipininga ubundi nsoze video kugira ngo video itabana ndende, ubundi tuzategereze isoko kugira ngo isoko nitumara kuribona tuzabone ibihembo byacu bitewe n'uko twamayininze. Ubwo rero niba ubona iyi mayiningi yawe itarafunguka, wowe icyo ukora ni iki? Komeza uclaiminge kuko nukanda hano kuri mayiningi, nukandaho gutya bo bazahita bakwereka izo usigaje kugira ngo ubone guclaiminga. Bakubwira ngo you need, nyine bakubwire izo usigaje kugira ngo utangire mayiningi yawe. Ubwo rero ukomeza kumayininga cyangwa se guclaiminga kugira ngo tokeni zawe uzajye uzibona. Ubwo rero ni ukwita kuri izi tasiki zose ukazifolowinga kugira ngo ubashe kubona izi tokeni zose. Ndizera ko muri bukomeze kugubwa neza. Reka mpagaritse video kugira ngo muze kureba mwitonze, ubundi ize kubafasha kumenya uko muri bukore iriya tasiki naberetse. By'umwihariko niba ari ubwa mbere ugeze kuri YouTube kandi ukaba wifuza kujya ubona ibiganiro bitangwa kuri YouTube channel, kora subscribe, noneho ukande kuri ako kazogera, nurangiza wemeze kuri all notification. Ndabakunda cyane, mugire ibihe byiza.